Hari nyinshi mu nzu wagiyemo zo hambere unyurwa n'ubwiza bw'imitako yahashyizwe kuko batumanjije ntako batagize ngo baziryoshye. Aho bakoresha gatireplex mu gukora plafon nziza, casper sol kuri pavement kavanze na sima bikaryoha. Ariko ibihe birahinduka. Kuri ubu kuri plafon yawe wahitamo Languettes wifuza ukurikije design n'amabara cyangwa se ugakoresha Gypsum kuko biyihesha agaciro hafi kwikuba gatatu by'akari gasanzwe. Ku nkuta zawe haba muri salon, mu byumba kimwe no muri office yawe. Wahataka binogeye ijisho ukoresheje PVC wall panel. Zizihindura zikize bikaruta bimwe tumenyereye biti bya kizungu. Ibi ni ubihuza na byinshi uhorana mu bitekerezo by'inzu y'inzozi zawe. Nanjye ndi ubonereho kongera kukwibutsa ko umufasha uguhora hafi ari we Martin Hardware Twyford Rwanda yongeye kukuzirikana kwegereza Languettes, PVC wall panel na Gypsum ku giciro utasanga handi kugira ngo wongere guhabwa ikaze mu isi y'abasirimu. Twyford, better tiles, better life.